Rwanda, we're here for you, helping your real estate dreams come true. Buy or sell, invest with ease, your trusted partner for every key. GCGC Gisenyi Commissioner, trusted service, quality forever. Call 273 0875. Your dream property starts with us. Living from exquisite houses to prime investment living from exquisite houses to It's with us. Uyu munsi wabona inzu ifite ibyumba bitanu, salon, salle à manger, igikoni kiri modern ndetse na parikingi yisanzuye, umwanya washyiramo indi nyubako yajyamo ibyumba bitatu na salon inyuma, hano mu Rukoko mu karere ka Rubavu, hafi neza na Ndengera. Uvuye kuri Ndengera kugera kuri iyi nyubako wakoresha iminota 2 mu gihe uri n'amaguru, mu gihe uri kuri moto umunota. Hanyuma rero iyi nyubako ni nziza kandi ifite colonne mu mpande. Iyi nyubako n'amatafari ahiye. Reka tujyane tubereke. Iyi ni salon ifite TV stand nziza cyane, ni salon yisanzuye ifite ahantu hahumekera, hinjirira akayaga muri iyi miryango, ndetse n'aho twatangiriye hari uwo mwanya. Hanyuma rero reba gypsum, iyi nzu yose ni gypsum. Murabona hano ukuntu hateguye neza. Iyi ni salle à manger kandi yisanzuye. Nituva muri salle à manger, ibumoso bwacu ni igikoni, iburyo bwacu ni ahari ibyumba bitatu. Reka duhere mu gikoni. Igikoni cyo kirisanzuye, ni cyiza cyane. Tunyuze hano ni icyumba cy'abashyitsi, ubwo ni icyumba cya mbere. Twagiye rero tubereke ibindi byumba. Hano iki ni icyumba cya kabiri, iki ni icyumba cya gatatu, iki ni icyumba cya kane. Tugarutse hano, iki ni icyumba cya gatanu. Tubibutsa ko iyi nyubako irimo amatuwarete atatu yose. Umwanya w'inyuma ushobora gushyiramo ibyumba bitatu ukahabyaza umusaruro, hakajya hinjira. Setting y'iyi nyubako isetinze neza cyane, buri kimwe cyose cyarebweho. Hano ni ahantu dushyira gaze, ntaho ihurira n'inyubako. Murabona setting y'amazi ukuntu isetinze neza, byose twabisize ku murongo. Hanyuma rero iki ni igikari, hariya hari inzu y'umukozi, hakaba douche na toilette n'igikoni. Iyi ni fosse ya mbere, hari na fosse ya kabiri hahandi twahereye. Turashaka 75 miliyoni zitaganirwaho tukwihere iyi nyubako.